reka tugushimire ku rubyiniro rero umaze kuturirimbira, dushimire nawe muzehe Simeo umaze kudusengera. Turashimira Imana kandi hejuru ya byose tubashishije gusubukura izi gahunda zo kwiga ibyigisho bya Bibiliya, ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Nibwo tugitangira ibyigisho by'iki cyumweru, bikaba bifite umutwe uvuga ngo abahamije Yesu nka Mesiya. Ni ukuvuga ngo ejo twabonye umusogongero ariko ntitwabashije kuwiga, cyangwa se ntitwabashije kwiga iriburiro cyangwa se introduction y'icyigisho cy'iki cyumweru. Tukaba rero tugiye kubanza kureba icyo kitubwira mbere yuko twinjira mu ngingo nyirizina y'uyu munsi. Ese ni iki tuziga muri iki cyumweru? Aho iki cyigisho cy'iki cyumweru gishingiye muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 19 kugeza 23, Yesaya 40 umurongo wa mbere kugeza wa gatanu, Yohana igice cya mbere umurongo wa 29 kugeza wa 37, Abaroma igice cya gatanu umurongo wa gatandatu, Yohana igice cya mbere umurongo wa 35 kugeza wa 39, Yohana igice cya mbere umurongo wa 43 kugeza 51, na Yohana igice cya gatatu umurongo wa mbere kugeza wa 21. Icyo kwibukwa kiravuga ngo Yesu aramusubiza ati, ni ukuri ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Aya magambo aboneka muri Yohana igice cya gatatu umurongo wa gatatu. Nta gushidikanya Yesu yahaye abantu ibihamya bikomeye dusanga mu byanditswe ashimangira ibyo yemezaga kuri we bwite, bikubiyemo n'aya magambo yivugiye ati, ni ukuri ni ukuri ndababwira yuko uwizera ariwe ufite ubugingo buhoraho. Aya magambo akaba aboneka muri Yohana igice cya gatandatu umurongo wa 47. Nyamara hari ibirenze ibyo, guhindura amazi divayi, guhaza abantu 5,000 akoresheje imigati mike, gukiza umuhungu w'umutware, gukiza umuntu wari uremaye wabaga ku kidendezi cy'i Betesida, guhumura umuntu wari waravutse ari impumyi cyangwa se afite ubumuga bwo kutabona, no kuzura Lazaro akamukura mu bapfuye. Umwanditsi w'ubutumwa atwereka ibintu bitandukanye byabayeho, ndetse n'abantu, Abayuda, abanyamahanga, abakire, abakene, abagabo, abagore, abategetsi, rubanda, abize n'abatarize, kugira ngo batange ubuhamya bw'uwo Yesu ari we. Yohana navuga kandi ku buhamya butangwa n'Imana Data ubwayo, ndetse n'ibyanditswe, bose bagatanga igihamya cy'uwo ari we. Iki cyumweru gitangirana n'ubuhamya bukomeye bwa Yohana Umubatiza. Abandi bahamya nabo bakomeza kugenda baza bakurikirana: Andereya na Simoni Petero, Filipo na Natanaeli, n'undi muhamya utari witezwe, umufarisayo Nikodemo. Ariko hari n'undi muhamya urekereje mu buryo butagaragara, uwo mwigishwa wundi wari kumwe na Andereya, tubona muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 35 n'uwa 40. Uwo mwigishwa ni Yohana ubwe. Nguwo rero umusogongero w'icyigisho cyacu cy'iki cyumweru. Reka noneho twinjire mu ngingo yo ku wa mbere, ni ukuvuga uyu munsi tariki 20, twumve icyo itubwira. Igituma twuvuga ngo ubuhamya bwa Yohana Umubatiza. Ubuhamya bwa Yohana Umubatiza nibwo tugiye kureba ubu ngubu muri aka kanya. Mwihangane gato. Ubuhamya bwa Yohana Umubatiza. Mu byo twabonye mu cyigisho cy'icyumweru gishize, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana butangirana na Yesu Kristo, jambo wahozeho mbere yo kuremwa kw'isi. Ariko kandi muri ayo magambo y'ibanze tubonamo Yohana Umubatiza waje ari umuhamya wa Yesu. Mu gihe cya Yesu, Abayuda bamwe bari bategereje ba Mesiya babiri, umwe mu batambyi, undi w'ibwami. Yohana atwereka neza ko Yohana Umubatiza ataje yemera ko ari umwe muri aba ba Mesiya, ahubwo ari umuhamya waje guhamya Mesiya nyakuri. Badusabye gusoma muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 19 kugeza umurongo wa 23.
Yohana igice cya mbere umurongo wa 19 kugeza 23 se atubwira ngo iki? Bibiliya iravuga ngo ibi ni byo Yohana yahamije ubwo Abayuda bamutumagaho abatambyi n'abalewi bava mu Yerusalemu no kumubaza bati uri nde? Nuko ntiyabahisha ukuri ahubwo araberurira ati sije Kristo. Nuko baramubaza bati tubwire uri Eliya? Nawe ati sindi we. Baturi wa muhanuzi? Arabasubiza ati oya. Baramubaza bati none se uri nde ngo dusubize abadutumye? Wowe wiyita nde? Ati ndi ijwi ry'urangururira mu butayu ngo nimugorore inzira y'Uwiteka nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze. Akajambo nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze turaza kuza kugatindaho umusozo w'iki cyigisho. Ngo Yohana umubatiza asobanura ate umurimo we n'inshingano ye? Abayobozi b'idini bohereje abatambyi n'abalewi kubaza Yohana uwo ari we. Kubera ko muri Yudeya bari biteze kubona Mesiya, byari ngombwa ko Yohana umubatiza atanga ubusobanuro bw'isano ye n'ibyo bari biteze kubona. Si we wari umucyo, ahubwo yoherejwe atumwe n'Imana kuba umuhamya w'umucyo no gutegura kuza kwa Mesiya. Nk'uko tubibona muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 6 kugeza uwa 8. Niyo mpamvu yabasubije intambwe bya akaberurira agira ati sije Kristo. Yohana igice cya mbere umurongo wa 20. Kandi Yohana yabatirishaga amazi ariko Kristo akabatirisha mwuka. Yohana yemezaga ko bitamukwiriye gupfundura udushumi tw'inkweto za Yesu. Ubu ni muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 20. Kristo yari yarabanjirije Yohana kuko yahozeho. Yohana atarabaho. Uko tubibona muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 30. Yesu yari umwana w'Imana naho Yohana akamuhamya. Yohana igice cya mbere umurongo wa 34. Ngo soma Yesaya igice cya 40 umurongo wa 2 kugeza wa 5. Na Yohana igice cya mbere umurongo wa 23. Yohana akoresha ate iyi mirongo? Mu bihe imihanda yabaga yuzuye ibinogo irimo n'amabuye, abagaragu bajyaga boherezwa mbere yo kuza k'umwami kugira ngo batunganye imihanda kandi bagorore ahataringaniye, maze bakaringaniza inzira cyangwa se umuhanda umwami azanyuramo. Mu gusohoza ubuhanuzi rero, Yohana yaje kugira ngo ategure imitima y'ubwoko bwa Yesu. Basoje batubaza ngo nkatwe abadivantisite b'umunsi wa 7 ni buryo ki twasohoza umurimo nk'uwo Yohana umubatiza yakoze? Ni ibiki imirimo yacu yombi ihuriraho? Aha mu gusoza reka nongere ngaruke nanone kuri ariya magambo cyangwa se kuri ariya somo hariya batubwiye ngo ibyo Yesaya yavuze, ibyo Yesaya yari yarahanuye nk'uko Yohana yabivuze hariya ku murongo wa 23, akaba ari nabyo dusoma kuva muri mu gice cya 40 cya Yesaya umurongo wa 2 kugeza uwa 5. Aha ngaha muri iyi nkuru ya mbere yo muri Yohana kuva ku murongo wa 19 kugeza uwa 23, tubona abafarisayo abatambyi n'abakuru b'Abayuda, bakuvuga delegasiyo yari yoherejwe n'urukiko rukuru rwa Kiyuda Sanhedrin, yoherejwe kujya kubaza Yohana uwo ari we. Uru ni urwego rukuru rwari rukuriye ubutegetsi bw'Abayuda ku gihe cya Yesu. Ni rwo rwari urwego rukuru. Bohereje rero bamwe mu barugize abatambyi n'abalewi. Abatambyi n'abalewi ubusanzwe bakomokaga mu basadukayo ahanini, babaga ari abasadukayo. Mubyumve neza, abasadukayo nongere mbisubiremo, ntibemeraga umuzuko, ntibemeraga abamarayika, ntibemeraga na mwuka wera. Ntabwo bemeraga ko mwuka wera abaho, ko ari Imana, ibyo ngibyo shwe. Umva abatambyi Isiraheli yari ifite. Bajyana rero n'abafarisayo, bo bemeraga biriya bintu ariko mu by'ukuri batemeraga Yesu kandi bakabyaga cyane mu myizerere yabo. Bose bari bumvise umwigisha wadutse, rubanda rwose rwakurikiye ku buryo aramenyekana, kwamamara kwe ntikwagarukira ku baturage basanzwe, kurazamuka kugera no ku bategetsi bo mu nzego za leta, abanyapolitiki ndetse n'abiyobokama. Baramanuka rero ngo bajye kumubaza uwo ari we. Abatambyi cyari kibajyanye barimo bavuga bati ariko se ntabwo bari bayobewe uwo ari we, uwo Yohana aho akomoka, identite ye bari bayizi.
kuko bari baza ababyeyi be. Yohana yari mwene Zakariya, kandi Zakariya yari umutambyi. Ni ukuvuga ngo yari umwe muri bo, yari mwene wabo wabari abatambyi. Umutambyi witwaga Zakariya, ariko we wari mu nzira nziza n'umugore we witwaga Elizabeti. Elizabeti nawe akaba yari umukobwa w'umutambyi. Umutambyi waravugaga ati, ariko si uwo mwana wacu utaza kutwiyereka ngo tumuhe icyangombwa cyo gukorera ku mugaragaro, tuhamye ko tumwemera. Nicyo cyabagenzaga. Ni Mesiya koko, nicyo cyabagenzaga kugira ngo bamenye ko ari Mesiya. Bo muri bo babonaga yuko Yohana azavamo n'umutambyi n'ubundi mu gihe kizaza, kuko yakomokaga mu muryango w'abatambyi. Byari ibintu byumvikana. Naho abafarisayo bo bari bafite ikibazo gikomeye cyane, kuko inyigisho zabo zari zibangamiwe, kuko abantu benshi barimo bakurikira Yohana barimo babavaho, bakabona rero bibagoye cyane. Baraza kumubaza bati, urinde? Ahita basubiza ati, sije Kristo. Niba ari mwaje kureba ko ndi Mesiya, ari Mesiya muze gushaka, sindiwe. Kuko yahise abasomamo ikibagenzi. Ntibari bamubaje ngo ese uri Kristo, ahubwo yahise ababwira ati, sije Kristo. Ni ukuvuga ngo sije Mesiya, kuko Kristo mu Kigiriki Kristos bisobanura Mesiya mu Giheburayo. Ahamubwira bati, se none se tubwire, none se uri Eliya? Eliya Abayuda bizeraga ko Eliya ngo azagaruka igihe kimwe atunguranye, muzi ko Eliya yagiye mu ijuru adapfuye. Bizeraga yuko mu Bayuda bizeraga ko Eliya igihe kimwe azatunguka akazaza, ndetse mu minsi mikuru nk'uko nakomeje kugenda mbivuga, bakundaga gutegura intebe ya Eliya mu birori byose. Eliya ashobora kwicaraho aramutaje. Aribaza se, none se uri Eliya? Ikindi kandi bitegura, bari bazi ko Eliya ngo azabanziriza Mesiya, azaza kubanzira mbere ko Mesiya atunguka. Eliya azabanza kuza kugira ngo aze kumuteguriza. Ikindi kandi banizeraga ko na Mose ngo azazuka akaza akagaruka mu bihe mu gihe runaka. Nuko rero baramubaza ati, se uri wa muhanuzi? Ubwo wa muhanuzi n'umwe uyu Mose yababwiye ati, Uwiteka Imana izabahagurukiriza umuhanuzi muri bene wanyu umeze nkanjye. Naho rero bagendaga bagira inyigisho zipfuye bati, Mose azazuka. Ntibasobanukirwe neza kandi yari arimo ababwira ibya Mesiya. Nuko arababwira ati, Yohana arabasubiza ati, ndi ijwi ry'urangururira mu butayu ngo nimugorore inzira y'Uwiteka nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze. Aha ngaha rero bivuze iki? Byari akamenyero ko kuva kera muri Isiraheli bateguraga iyo umwami yabaga agiye kujya mu karere runaka gusura agace runaka no muri Palestina na bugingo n'ubu biracyakorwa. Ku bategetsi, ku bami, muzi ko kariya karere gakunda gutegekwa n'abami, cyane cyane biriya bihugu by'Abarabu, cyangwa se undi muntu ukomeye, kohereza abantu bajya gutegura inzira ye. Yabaga ari ukugurura imihanda, basiba ibinogo, bagira gute kugira ngo igare rye rikururwa n'amafarashi rizabashe kubona aho ritambuka. Niko kari akamenyero. Mu mvugo ya gihanuzi rero Yesaya ahangaha, nawe yararivuze, yarabivuze. Muri Yesaya igice cya 40 umurongo wa gatanu. Yesaya 40 umurongo wa mbere kugeza wa gatanu arababwira ati, nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize. Nuko Imana yanyu ivuga, muvuge iby'ururutse imitima y'ab'i Yerusalemu, mukomere mubabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwabo kuba bakubabariwe n'ibyaha byabo byose ko babihaniwe kabiri n'Uwiteka. Nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu, mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzuzwa kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, n'ahagoramye hazagororwa, n'inzira zidaharuye zizaharurwa, maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Aha ngaha rero Yohana we icyo yakoze ni iki? Yohana mu kugurura inzira z'Uwiteka yasabye abantu guhinduka, bakuru b'Abayuda kubabwira ati, mwihane ibyaha byanyu, mubatizwe. Bagombaga kubatizwa kugira ngo kamere zabo nibazihindure, bahambe kamere zabo mu mazi, bahambe ibyaha mu mazi mu by'ukuri. Nicyo Yohana rero yaje akora kugira ngo bahinduke, bitegure Mesiya ugiye kuza. Yesaya rero mu kuvuga ati, muvuge iby'ururutse imitima, asa naho mu by'ukuri
yavugaga ibyari biriho ku gihe cye. Igitabo cya Yesaya gitangira mu by'ukuri kisa naho gishinja ibyaha Yerusalemu. Wari umujyi ugoswe, wari umujyi w'inkozi z'ibibi ukora ibibi, wari umeze nka Sodomu na Gomora ku gihe cya Yesaya. Ariko Yesaya yabonaga igihe kimwe mu gihe kizaza intambara izarangira. Yerusalemu ntiyongere kugotwa n'Abashuri nk'uko byari bimeze ku gihe cye, ne ku gihe cy'umwami Hezekiya ntiyongere guterwa cyangwa se n'abami bariho ku gihe muri kiriya gihe, ubwo intambara zizarangira. Noneho akabona yuko Imana izohereza ubutumwa bwo guhumuriza, ikababwira yuko mu by'ukuri igihano bamaze kugihabwa mu by'ukuri by'ibyaha byabo ko bahanwa bihagije. Ku bw'ibyo rero kubahawe imbabazi, ku bw'ibyo yuko hari igihe bazagira ibihe byiza. Intambara yavugaga hariya Yesaya yavugaga zari intambara z'ibitero bya gisirikare zo ku gihe cye, kandi nanone akabona yuko hazabaho ibindi bitero bya Babuloni. Ibyo bitero rero byagombaga kuzaza ku gihe cya Nebukadinezari mu gihe kirenga imyaka 100 nyuma ya Yesaya. Yesaya yarebaga atari izindi ntambara zizaza, babatere babajyane i Yerusalemu n'urusengero ruzasenywa n'iki byose, uyu mujyi wanyu uzakirwa hanze. Ariko hari igihe ibi byose bizarangira mu by'ukuri, kandi Yesaya yaritegerezaga akageza kure, akabona n'intambara itorero ry'Imana rizarwana n'ubutegetsi bw'umwijima uko ibihe bizagenda bikurikirana, ndetse kugeza imperuka no mu gihe cy'akarengane gaheruka, ubwo Babuloni y'idini cyangwa se Babuloni yo mu gihe giheruka izagaba ibitero ubwoko bw'Imana bukomeza amategeko y'Imana kandi bukagira guhamya kwa Yesu. Ibyo byose rero yarabibonaga, ariko akavuga ati hazabaho igihe cy'amahoro, hazabaho igihe cy'ihumure, igihe cy'ihumure kizaza. Yabonaga yuko hazabaho igihe cyo kuva mu bunyage kwa Babuloni, i Babuloni kw'Abayuda, ariko kandi akabona yuko mu by'ukuri hari n'igihe ubwoko bw'Imana buzava mu by'ukuri mu bunyage bw'iyi si bukagira umutuzo. Ati rero nimutunganye inzira z'Uwiteka. Wari umugambi w'Imana yuko nyuma yo gusana Isiraheli ivuye mu bunyage, Abisiraheli mu by'ukuri bagombaga kuba ubwoko buhindutse, ubwoko bushyashya. Ariko mu by'ukuri siko byagenze, ntabwo ariko Abisiraheli bitwaye, ntabwo ibyo Imana yari bategerejeho, ntabwo ari byo bakoze, kabone n'ubwo Imana yari bafite umugambi mwiza nyuma yo kugaruka, kuko kuva bavuye i Babuloni nibo Mesiya yagombaga kuzavuka. Baratahutse baravuye i Babuloni, Imana yabasezeranyaga ibihe byiza, ariko Abayuda bo mu by'ukuri ntabwo ibyo bihe byiza babyituye Imana, ntabwo bakoze nk'uko ibyo Imana yari bitezeho. Natwe rero umunsi wa none dusubiza cya kibazo batubajije ngo nkatwe abadivantisite b'umunsi wa karindwi, ni buryo ki twasohoza umurimo nk'uwo Yohana Umubatiza yakoze? Ni gute twategura imitima yacu tukagororera Uwiteka inzira? Mugorore inzira z'Uwiteka, tugorore imitima yacu tuyitunganya igoramye, ibinogo biri mu mitima yacu, imico idakwiriye itameze neza itari ya Gikristo, dukwiriye kuyigorora rwose, kandi dukwiriye guteguriza abantu batuye isi Kristo ugiye kugaruka. Ntabwo inyungu umuja w'Imana ari nawe ahitavuga yuko inyungu z'abakristo cyangwa se amahirwe yacu ntabwo ari ukwicara ngo dutegereze ko Kristo agaruka ngo tujye turirimba ngo ari hafi umwami agiye kuza, ngo tujye duhora gusa turirimba gutyo gusa ngo Yesu araje ni ukuri n'amagambo nk'ayo ngayo tuvuga ngo Maranatha gusa. Ahubwo inyungu zacu ziri mu gutebutsa. Gutebutsa bivuze iki? Kwihutisha kugaruka kwa Kristo. Tuzabyihutisha gute? Tubwiriza ubutumwa. Uko Yesu yaravuze ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ubuhamya bwo guhamiriza amahanga nibwo imperuka izahera ko ikaza. Kugira ngo imperuka rero ize, Yesu agaruke, tugomba kubigiramo uruhare tubyihutisha. Ni muri ubwo buryo rero nka Yohana ntabwo yapfushije ubusa igihe cye, yarakoze pe, arakinyeganyeza, anyeganyeza igihugu kugeza igihe n'abategetsi
ubutegetsi ubuyobozi bukuru bw'igihugu buza kumureba, bwohereza abantu baza kumureba n'ubuyobozi bw'idini. Ngo ni ibi biki rero imirimo yacu yombi ihuriraho? Murakoze namwe nimusubize, reka mbahe ijambo. Mbese turacyari kumwe? Ntabwo nabwirizaga nigishaga nubwo ninzi. Ubwo ngize ngewe ikibazo rero, ikibazo ngize ni uko uravuga uti inshingano yacu ni ukuvugurura, tukabwira abatuzengurutse ntabwo ari ibyo kwicara mu rusengero cyangwa se kwicara hagati yacu duhora turirimba tuvuga ubwiza bw'Imana ariko tutabubwira abantu. Wa mugani Yohana yarakoraga yaniteranyije n'abantu benshi ndetse n'abo mu itorero rye. Ko mbona se dusinzira, ko mbona wagira ngo nta kintu bitubwiye. Ubwo ndi kuvuga wenda njyewe ndarebesha ijisho ritoya ryanjye na ku minota ndimo, ariko ko mbona abadivantisite. Ikindi dufite umwiryane mwinshi mwinshi cyane, kandi burya ntabwo dushobora gukora dufitemo umwiryane. Ubwo rero ubwo twabigenza gute? Ko mbona bisa nk'aho tugiye kumera nk'aba bafarisayo n'abasadukayo. Wa mugani wavuze dore abantu bayoboraga itorero ry'icyo gihe bari abatambyi. Ko mbona tumeze nk'abasadukayo n'abafarisayo, hahandi ibintu byose bigomba kugenda nk'uko bagendaga bavuga bati uyu muntu azaza iwacu tumukontorore tugire tumuhe uko akwiriye kugenda. Ese ubwo umurimo w'Imana uzakorwa kweri? Yego, kuko hari kontekisti ibintu bigomba gukorwa, ariko hari n'igihe duhura n'ibiduce intege byinshi. Abakora inzoka biyemeje gukora umurimo w'Imana, baba abapasiteri, baba abakorerabushake, baba ababwiriza mu bundi buryo bwose, abakoresha ibitabo, ugasanga hari ibintu bihora bibarwa mu ntege nke. Se twafata mu Rwanda biragaragara cyane, ukibaza niba abantu bari mu murimo w'Imana bashaka kumenyekanisha, ese cyangwa bari muri politiki? Nicyo ndi kwibaza. Murakoze. Ariko si no mu Rwanda gusa, ni ku isi hose, ni ku isi hose. Mboneraho ndimo mvuga umugabo witwa Conrad, batubujije amahoro muri Amerika kubera ko yabwirije ikibwirizwa urebye kijyanye n'ibyo turimo. Ngayo nguko ni icyo kibazo cyanjye. Twakora iki? Twigomeke kugira ngo dukore umurimo w'Imana, tumere nka Yohana, ntitugire uwo dutinya, cyangwa se twemere tugende nk'uko byifuzwa, ariko ni mu murimo nk'uko? Icyo kibazo cyanjye. Rahera Laburoni. Ari uko turahera i Babuloni, ukuntu Abisiraheli baburiwe ko nibakomeza kwinangira imitima ingoro y'Imana bari bubatse ko izahinduka umusaka, koko barakomeje barigomeka. Icyo cyatumye Nebukadinezari yohereza ingabo ze ziragenda zitera i Yerusalemu zihahindura umusaka. Ibyo ntibyaciye intege, ni koko bahanwe baragaruka barakomeza kwinangira imitima. Ariko igihe Yesu amaze kubana n'abigishwa be, aba bamaze kwakira inkuru nziza, yaravuga ati nimugende mujye mu bihugu byose mwigisha abaremwe bose, abizera mubatize mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Abizera barahagurutse bajyana inkundura, abigishwa ba Yesu bavuga ubutumwa, maze abantu barihana Yesu. Ubwo butumwa n'ubu nibwo turiho tuvuga, nibwo turiho twumva. Ntabwo abantu bose bazinangira imitima. Mu bantu heza uzasanga bari mu bazima batigeze bakurikira muri bya 144, harimo abarimo benshi ndetse
mu bantu b'Imana, n'ubu harimo bamwe muri twebwe bazagira amahirwe yo kuba muri uwo mubare. Ariko twibuka yuko uretse uwo mubare w'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine atingiye kubona mbona n'abantu batabarika. Ubu rero ubutumwa nubwo tuvuga ngo abantu b'ubu bari ntangira imitima, ndagira ngo ndemo umutima korudena kandi nanjye mwireme, nuko dukwiriye kwizera yuko abakunda Yesu ari benshi. Izi ndirimbo ziriho ziririmbwa, ubutumwa buriho buvugwa, ubutumwa tubwirwa buri gitondo birya by'umurinzi wo mu ruturuturu, ijwi ry'ibyiringiro, hariho abumva bakihana benshi. Niko bizakomeza kumera rero kuzageza ko Yesu azagaruka, kandi nagaruka azasanga bamwiteguye bamaramaje. Nagira ngo mbe ngarukiye aho mpa abandi ijambo. Urakoze cyane Muzehe rwose kunyunganizi nziza. Abantu b'Imana bazabamo nubwo bimeze nabi, nubwo mu by'ukuri bigaragara yuko ntacyo dukora, umurimo utari gukorwa, harimo n'ibibazo byinshi mu bizera mu itorero, ariko abantu b'Imana bazabonekamo kandi barimo. Reka twumve Muzehe Simeon nawe ashaka kugira icyo avuga. Ikibazo gikomeye cyane cyane mu mwitorero muri iki gihe giheruka, muzi neza yuko burya uramutse utagenze ntiwasitara. Hari abantu ubu bagira tuvuge nk'abakorerabushake bagashaka ku donko bakagira umuvuduko. Wareba ukitegereza itorero aho kugira ngo yenda ribe ryabegera ribereka n'uburyo bagomba kugenda, ahubwo rikabaciraho iteka. Sinzi niba mubibona, hari ukuntu siho ntabwo ari kandi si rimwe si kabiri si iki. Byagenda bite kugira ngo abantu bafatanye nibura bumve yuko batahiriza umugozi umwe? Kandi benshi hari igihe bamwe muri bo baba bafite utuntu twabo batunzweho urutoki, bagutungaho urutoki, banyiga ikibyimbo, ugasangura aho kugira ngo uvuge uti yenda hano reka turebe ko twahavura, ahubwo ukikorera abantu mu mutwe. Byagenda bite kugira ngo icyo kintu mu itorero gishiremo, abantu bumve ko bafatanyiriza hamwe batahiriza umugozi umwe? Murakoze cyane, ngaho ntihagire ukunganira. Bigende bite ngo abantu bose bafatanye? Dore njyewe icyo nizera, nizera yuko itorero ry'Imana rizahora rihagaze uko byagenda kose. Uko byagenda kose, amahame twizera ni ukuri. Kandi uko iyi ntera turi kurushaho kwegereza, niko Satani nawe arushaho kudutega imitego. Urumva, ni impande zombi. Hari abayobozi bo hejuru baniga abo abashaka gukora, hari n'abayitwaza ko ari abakorerabushake nabo, noneho wa mugani ntibashaka gufatanyiriza n'ibindi byose bavuga nk'ibyanjye byanjye. Ako ni umurimo w'Imana, ntabwo ntabwo ari uwanjye, si uw'umukuru w'itorero runaka, n'uw'Imana. Twebwe turi gukoresha. Kandi ubundi umubiri wa Kristo ugizwe n'ingingo zitandukanye zikora ibintu bitandukanye. Icyo nemera gukora ni biriya bisa kuvuga ati mureke dukurane mu itorero n'abantu b'Imana, ndetse no mu itorero ryacu ku isi nk'abadivantiste. Nicyo kibazo batubajije bavuga, harimo abantu b'Imana pe, ariko harimo n'abafasatani. Ndi kukubwira gutyo kubera ko naraye mbonye ikiganiro cy'umugabo wari umudivantiste w'umupasiteri rwose, ari kuvuga uburyo mu gihe tugeze, yakibonye nijo, cyanyuzeho muri iyi minsi, avuga uburyo ngo abadivantiste igihe cyo guca amacakubiri hagati yabo n'abakatolike kigomba kurekeraho ngaho, ngo imbere bahereye ngo ni ibintu byanjye gute. Noneho aravuga ati mureke dufatanyirize hamwe
ati nyine mwirirwa mu gitabo katolike ngo abagore biyoka avuga ku ntambara ikomeye yari umupasiteri rwose ukomeye we ubu ntabwo ari umupasiteri Rio Diope n'uwo ari Rio Diope w'umusaza eh w'umusaza ni Rio Diope vora umwirabura arahagarara rwose arabivuga Caroline wi ni umwirabura hino umwirabura ok ni Diope ni uriya amaze kuvuga Simeo Diope nuko nabibonye ko numva nticikanze mu bitugu by'umuntu noneho ariko kereka make ariko nuko abantu batamwumva neza Diope no mu Senegal uriya no mu Senegal ok akaba ni mbega mu by'ukuri wamwita ko ari nk'umudiplomate w'itorero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi kuko bari nawe uri hagarariye muri Nations Unies mbega nibyo ubiribyo ashinzwe avuga ni ukwizera kweri no guhura n'andi madini no mbega akaba ari nawe ushinzwe bimwe bya liberite religieuse cyangwa se umudendezo wo mu by'idini umudendezo wo mu by'idini rero usaba ko haba mu bworoherane n'andi madini nicyo ariko avuga ati ntabwo mwe kuri bashora w'intambara kw'imana ntabwo nimubihorere kuri kw'imana kujyamo ubworoherane ukuri kuravugwa dore rero ntawanze ikintu kibazo umuntu kiri mu itorero ku bapasiteri korodina nk'uko wavuze hari n'undi wavuze muri amerika ngo bamereye nabi hari igihe abantu bashora intambara zitari ngombwa nusoma inkuru yawe hano umubatizo uzasanga ko ntiyigeze ashoza intambara nibo bamusanze ntabwo yigeze ashoza intambara ku batambyi ngo atangire abarwanya gusa yabwirije ubutumwa we yahawe yesu nawe wabonye ko atabashozaho intambara ndetse yaranabahungaga ariko ugasanga umubwiriza w'iki gihe arahagurutse utangire kujya gushoza intambara ku buyobozi bw'itorero cyangwa se ubushinja ibyaha icyo gihe nubikora nyine nabo bazirwanaho bashobora kuzirwanaho kimuntu cyangwa se bakurikije amategeko bakora ibishoboka byose nyine uhagarare cyangwa se uve mu nzira icyo rero nicyo ugomba ni imanje zombi ariko ukibaza itorero ry'imana kubera iki ibintu bibaho kuko ibintu ari muri politiki haba mu bayobozi birimo haba mu bakristo nyine abo bigomeka bakajya kurwanya abayobozi nabyo birimo batangira batugendera niyo mpamvu rero Simo yavuze ati mbese ni gute abantu bazatahiriza umugozi umwe abizera bagombye kumenya inshingano zabo niba utarahawe ubuyobozi bw'itorero urekera ababihawe nibabyica bazabibazwa we bwiriza ubutumwa kura ku rwego rwawe bwiriza abaturanyi bawe utangaye amaturo n'ibindi byose usabwa ibishoboka byose ujye no kubwiriza aho ushobora kugera hose naho ku itorero riyobowe uko bigenze gute bireke kereka niba ushaka kujya muri administration y'itorero genda nawe ube pastor ujye kubijyamo ubigorore ubitunganye nawe iyo ugiye kujya uvuga uti dore wakoze nabi wahise kuki wagiye hariya ukumva yenda baravuze ngo Diope kuki wagiye kubonana na papa akavuga se papa we ntabwo akeneye agakiza ese papa we ntakwiriye kwihana ese papa we tumureke azarimbuke ese noneho umuntu azamugezaho ubutumwa gute atamwegereye atamusanze icyo rero hari abayizera badashaka kucyumva we rero icyo yavuze ati mwishoze intambara kandi koko iyo ugiye kubwiriza ubutumwa ugatangira ubwira n'abakatoliki ubabwira ngo ubutumwa bw'inyamaswa ari cyo kintu uhereyeho niba ufunguye n'ivuna ryawe uratsindwa pe nagiye mbibona kenshi mu bigo by'amashuri by'abadivantiste twizemo iyo wazanaga ahagira kuvuga ubutumwa uvuga ubupapa cyangwa se inyamaswa muri buriya buryo bugize hahitaga mbega nabo bazamura inzara biteguye guhangana ariko se buriya butumwa nta bundi buryo bwakabwirijwe bukumvikana neza ariko umuntu atabukoresheje imvugo zisa naho mu by'ukuri no gutukana cyangwa se no gushotora cyangwa se wabona abantu batiteguye kubwakira ukababwiriza ubundi butumwa bibiliya nini ifite ubutumwa bwinshi dushobora kubabwira yenda ikindi gihe cyagera bakaza umuntu agashaka strategy zo kubagezaho ariko ikibazo gihari ni uko abantu bavuga toya ugomba gukubita umusumari urumva ukababwira inyamaswa ukayivuga mu izina ryayo icyo gihe rero nuyivuga uzayivuga koko bitambuke ariko umusaruro uburi ntibigire umusaruro bitanga ahubwo biteza ibibazo nicyo rero Diope bavuga rero ati mwikwikururira akarengane igihe cyako kitaragera yego ubutumwa buvugwe ariko kuko Mark Finney arabubwiriza none se hari umuntu urusha Mark Finney ubwiriza kandi ari umujyanama wa perezida wa conference generale mwakurikiye amateraniro ye muri Kenya arabuvuga bwose ubuhanuzi uko bumeze
ariko nta urabimubuza kubikora. Ntabwo tubujijwe kubwiriza buriya butumwa, ahubwo tugomba kumenya uburyo bwiza tububwirizamo. Reka dusoreze ahangaha, murakoze cyane. Nahejo mu ngingo ikurikiraho, reka ariko habaye ari ufite icyo ashaka kuvuga, nitumara gusenga rwose dushobora gukomeza ikiganiro ku wumva afite icyo irimunika. Reka dusabe Nowela adusengere, hanyuma tube dusezereye aba mbere. Murakoze ntitatekeshe bugufi dusenga. Data wera, Mana ishobora byose, uri umuremyi wacu, uri umucunguzi, waradukunze utanga umwana wa Yesu Kristo aza hano ku isi araparazuka kugira ngo duhabwe ubugingo bukoraho. None ubu Uwiteka, kubera imbabazi zawe n'urukundo rwawe, turi abana bawe, turi abaragwa b'ijuru. Ubu ugiye kuza kutujyana, twese tuzabane nawe iteka n'iteka. Mwami uhoraho, watwandikishirije ibyigisho kugira ngo biduhugure kandi turusheho gusobanukirwa n'ubuntu n'imbabazi zawe. Twongerere umwuka wera ku rugero rukwiye kugira ngo dusobanurire kandi abatwigisha, Mana, nabo ukomeze ubafashe muri byose. Dusabiye abatashoboye kuza kubera impamvu zitandukanye. Dusabiye abatakuzi kugira ngo bagenderere muri kino gihe giheruka. Mana, hagire benshi bihana, abarwaye n'abatishoboye, ababuze ababo nabo bagenderere. Twese duhurize imbere yawe, reka ibi byigisho bikomeze bitwigize hafi yawe. Amahoro utanga n'ibyiringiro byacu bigume kuri wowe, tubonewe n'iteka ryose. Amen. Amen, umwami. Amen. Murakoze cyane Nowela, urakoze cyane kandi Amen. Murakoze mwese, Imana ibahe umugisha. Mube muretse kugenda, ahari yenda hashoboke bishoboke ko hari ugira icyo avuga, ariko turasoje ubundi muri rusange. Umugoroba mwiza. Umuntu udukurikiye kuri YouTube, ubasha gushyiraho inyunganizi yawe hasi muri comments cyangwa se ikibazo cyawe, tukazagiheraho tukazagusubiza cyangwa se kikazadufasha.